Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute kimwe nkuko dusanzwe tubageza makuru gatano kuri gatano ntabwo nabageza makuru nabanjije kubasuhuza cyangwa se numva uyo umunsi uko wagenze nge ndizera ko umunsi ko wangendekeye neza nawe nimba utaragenda neza ndizera ko ejo ko bizagenda neza reka tubashe kubabwira ko amakuru tugiye kubagezaho hari amakuru y'imyidagaduro politique ndetse n'iyindi n'iyindi mikino itandukanye iri bwaturuke imahanga gusa amakuru turi bwabagezaho akomeye cyane nayo mu gihugu cya Congo twababwiye ko kuva itariki 31 z'ukwa 12 2023 ngo agiye kuboneka agashya gakomeye cyane mugihe twakomeje kugenda tubabwira ko mu gihugu cya Congo harimo abagabo babiri ndetse bafite kuba babona amahirwe kugira ngo babonekemo umwe wayobora Congo. Perezida Tshisekedi mu gutangira kwiyamamaza nuko yavuze ko umunsi azafata kuba perezida azirukana umutwe wa M23 ukabasha kuba wava mu gihugu cya Congo ndetse akazabishyiramo imbaraga nyinshi cyane gusa amahanga akimara kumenya ko afite umugambi nk'uwo nguwo nuko ya mahanga yose yahise ahagarika inkunga yahaga igihugu cya Congo ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo perezida Tshisekedi nakindagamije usibye ubugome ndega kamere nakubwiza ukuri rero utarakora sabone cyangwa se subscribe like share comment utitaye kubyo dukora cyangwa se unabihishe n'agaciro kugira ngo natwe tumenye ko mudukurikiye buri saha n'umunota utibagiye gukanda kuri ka kazogera basha kugendana natwe kugira ngo amakuru yacu ari update mubashe kuba mwayabona. Mu makuru tugiye kubageza nuko Colonel Nanga nuko yaje gushinga itsinda rikomeye cyane ndetse iryo tsinda rikaba ryitwa Alliance Forever du Congo rikaba rije rigamije ko buri umuturage wese uri mu gihugu cya Congo kwagomba kuzagira umutekano usesuye ndetse kugeza kuri izi saha aho abaturage bakomeje kugenda bavuga ko ngo izi mpinduka ziri kugenda zigaragara mu gihugu cya Congo kuko hariye zifite kuzakemurwa mu buryo bwihuse cyane. Nabwo twabageza amakuru twirengagije perezida Tshisekedi ukomeje kugenda azamura intwaro zikomeye cyane ndetse n'abasirikare ba FARDC mu duce dukomeye cyane Nyanzore ndetse na Gashura ndetse na Gashuga ndetse utwo duce twose tukaba turi kugenda dutangazwamo ingabo za FARDC ndetse no mu kandi gace gakomeye cyane bita ngo Gatsilo ndetse aka gace kakaba gahana imbibi n'igihugu cya Burundi. Ni mu gihe kandi igihugu cya Burundi gikomeje kugenda gitangaza ko u Rwanda ruri gutanga ubufasha mu gihugu ndetse cya Congo kikaba kirimo igihe ubufasha kreditabara. Guverinoma y'u Rwanda yaje guhakana yivuye inyuma ivuga ko kwitigeza ifasha izi inyeshyamba ndetse ngo kona n'amahuriro ngo bahuriyeho. Ni mu gihe kandi guverinoma usibye nayo ko kuba yabashije kuba yabyihakana nuko nizi inyeshyamba za Red Tabara zaje guhakana ko zitigeze zifashwa n'igihugu cy'u Rwanda ahubwo ngo iyi nkunga isanzwe ituruka mu gihugu cy'u Burundi ndetse mwibuke ko uyu mutwe udasanzwe ukorana n'ubutegetsi bwa Burundi. Reka tubashe kubabwira ubundi mutwe wabashije kuba wamenyekana ndetse mu buryo butunguranye ni umutwe wa AGFMI ndetse ukaba waje kuba wafatirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse muri izi ngabo zikaba zaje gushyikirizwa ndetse zikanoherezwa mu gihugu cy'u Burundi. Ari nayo mpamvu guverinoma y'u Rwanda yaje kuvuga ko ngo atari bo babashije kuba babifitemo uruhare kugira ngo igihugu cya Burundi kibashe gutegwa. Muzi yuko mu minsi itarenze itatu Burundi yari itangiye kugenda yatakwa mu minsi iri imbere muri iyi minsi ibiri nyine aribwo byari bitangiye kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Nababwiye ko mwebwe nta kindi musabwa
no gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment ukibaje gukanda kuri kakazogera nge nababwiye kuko nitwa Mr. Joy ndaho bakwita nde nimba nakugoye wabasha kumbwira kazina kawe muri commentaire gusa commentaire zitukana sinabwo hari byiza cyane sinumuco w'abanyarwanda inalillahi nge mbabese n'ukuri akangakana karika bashije kuba gaciyemo reka tubashe kubabwira ko noneho umugabo ukomeye cyane ndetse akaba yaraje kwicwa mu misi iri imbere ni misi iri imbere cyangwa ni misi iri inyuma mumbabare namwe mu nkosore nyine nicyo kigaragaza ko nimba munkurikiye nibwo mita mbimenya mugahita munyandikira muri commentaire ati wowe wibeshyemo gake ya nyine nakaba gaciyemo uyu mugabo rero Sharubokend uyu nguyu ni umugabo warusanzwe afatanyije n'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Congo ndetse akaba yaraje kugambanirwa na Perezida Tshisekedi mu kwihererana ibibazo ndetse no kwirengagiza ubugome bwe nuko Perezida Tshisekedi yaje kuvuga ko atigeze abigiramo uruhare ndetse agiye gukurikirana ikibazo cy'uyu mugabo nubwo asize mu marira umuryango kandi ibingibi bikaba ari ikibazo gikomeye cyane. Nshuti bakunzi mwihangane nge nababwiye ko buri kimwe cyose yaba ari amakuru y'imahanga yaba ari ayahanga mu Rwanda nuko tuzatuyabagezaho gusa na none dore ko akaryoshye ko kadahora mwitano reka tubabwire amakuru y'uyu muhanzi. Aya makuru y'uyu muhanzi ni Niyo Bosco yo ngoyo ubwo yari afite management yari yobowe ndetse yayoborwaga na Murindahabi Irene uyu nguyu akaba yarasanzwe akora ku binyamakuru bitandukanye yaba ICO ndetse na MI Empire ndetse n'ibindi binyamakuru nge nababwiye yuko buri kimwe cyose ndetse tuzacyo tukibagerezaho kugihereka tubashe kubabwira uyu umugabo ndetse bakaba bamwita Niyo Bosco akaba yaje gusohora indirimbo ndetse ikaba imaze iminsi isaga muri itatu ndetse ikaba irimo training irimo igira views nyinshi cyane ndetse mu magambo yaje gusobanura nuko yaje gusobanura ko ikintu cyari cyaratumye adasohora indirimbo vuba yaratarabona management ariko ngo akaba yayibonye gusa mwibuke ko nubwo ari umuhanzi mwibuke ko ari n'umwanditsi ndetse akaba asanzwe yandikira n'indirimbo ba Vestina Dorcas ndetse ubu ngo bakaba ari kuvuga ko agiye kujya mu mirongo neza. Nabwo twabageze amakuru y'ubuhanzi gusa ndetse mu kugeza kuri iri saha ari amakuru abashije kuba yatugeraho ndetse akaba yaje gutuka ku kinyamakuru Rwanda Tribune. Iki kiri akaba ari ikinyamakuru gisanzwe cyandika inkuru nziza cyane rwose nge nababwiye yuko mana wehe basha gukora ibyo twakubwiye asiga ubundi tubasha kugenda na buri saha n'umunota. Mu makuru iki kinyamakuru cyaje gusobanura ndetse kikanaza no kugaragaza impamvu runaka nuko haje kugaragara ko Colonel Ngaya na Colonel Ntanga